Bobo prend les beats. Ivry urabizi n'imfura no mu masura bibona iy'avuka urabyumva ntabwo ajya kiraho guhisha si ibanga aragukunda niba utanabizi bimenye ntuzigere umubabaza kuko ni wowe wenyine yizeye bisubiyemo nkomeje uramenye ntuzigere umubabaza ufite umutima we kuko ubitse amabanga ye ni wowe rukundo afite ntuzigere umubabaza ufite umutima we kuko ubitse amabanga ye ni wowe rukundo afite ntuzigere umubabaza ntibizabe nk'iby'iki gihe by'ababana gahunda rugutana ngo byabaye ibigezweho uramenye iwacu ibyo ntibihaba ndabizi ni wowe nshuti yizera umurijije sinzi uwamuhoza bisubiyemo nkomeje uramenye ntuzigere umubabaza ufite umutima we kuko ubitse amabanga ye ni wowe rukundo afite ntuzigere umubabaza ufite umutima we kuko ubitse amabanga ye ni wowe rukundo afite ntuzigere umubabaza kugukunda we sinshidikanya bijya binsetse iyo yirirwa kuvuga wa musore ubanza uri umunyabigwi ukuntu watwaye umutima we wose ufite umutima we kuko ubitse amabanga ye ni wowe rukundo afite ntuzigere umubabaza ufite umutima we kuko ubitse amabanga ye ni wowe rukundo afite ntuzigere umubabaza ufite umutima we kuko ubitse amabanga ye ni wowe rukundo afite ntuzigere umubabaza nziza n'umwaka mushya muhire wa 2020 kuko twakomeje kuwutegereza kuva kera tukaba turi kuwukozaho imitwe y'inda bifurije rero ibyo byiza byose ndetse n'umubyeyi namwe inshuti z'imiryango mwashagaye uyu munsi ndagira ngo mbabwire ko iki gikorwa mwajemo uyu munsi ari igikorwa cy'ingenzi mu buzima bwanyu kandi mu muhango mu by'ukuri uteganywa n'amategeko kuko abageni bacu baje hano gusezerana mu buryo bwemewe n'amategeko ni igikorwa bakora kiba cyarabangirijwe n'indi mihango yakorewe mu miryango yabo bakaba baje hano rero kugira ngo bagirane amasezerano yo gushyingiranwa biyemeza kubana mu buzima buri imbere bakabyara bakororoka akaba rero hari ibyo aya masezerano mbere y'uko abantu bayagirana bagomba kuba bujuje biteganywa n'amategeko
nk'uko tubisanga mu itegeko nimero 32 agakoni 2016 ryo kuwa 28 z'ukwa munane uyu mwaka w'ibihumbi 2016 rigenga abantu n'umuryango, aho mu ngingo yaryo y'168 tubwira ko abantu bagirana aya masezerano bagomba kuba bafite imyaka fatizo y'ubukure ariyo 21. Nanone abagirana aya masezerano bagomba kuba badahuje ibitsina. Nimumbaza ubwo ngo mwamenye gute ko mudahuje ibitsina? Ariko twebwe twabonye impapuro z'amavuko zitwereka ko umuntu ari igitsina gabo cyangwa gore. Nanone aya masezerano nta wemerewe kuyagirana n'umuntu urenze umwe. Nta mugore wemerewe gusezerana n'abagabo benshi, nta n'umugabo wemerewe gusezerana n'abagore benshi. Nubwo bikunze kugaragara rimwe na rimwe ko hari abahisha amasezerano bagiranye na bagenzi babo, bakaba bashobora gukoresha umwanditsi w'irangamimerere amakosa bagasezerana bwa kabiri, ariko urumva ko ibyo ni uburiganya. Ni nayo mpamvu mubona tubanza kumara igihe runaka tumanitse amatangazo hano kugira ngo hirya y'ibyangombwa batweretse undi wese waduha amakuru yashingirwaho kugira ngo tudakora amakosa ayatubwira tukaba twahagarika uyu muhango. Hari arenga rero n'ubu ngubu nyuma yo kubabwira iby'ibanze tubanza gusuzuma, mushobora kuvuga muti nyamara kuri aba bantu baje gushyingiranwa hari ibyo birengagiye, tugatanga amakuru byose tugafata icyemezo cyo kubanza gushishoza tugakomezanya n'abo tudafiteho ikibazo. Niyo mpamvu tubanza kubibasomera kugira ngo dufatanyirize hamwe gushishoza no kwemeranya ko amakuru yatanzwe ari impamo. Bityo rero ngira ngo muri aya masezerano none mugomba guhitamo uburyo mwiyemeje gucungamo umutungo wanyu. Ibyo byose rero nkaba ngira ngo mwabageni mwe niba mubyujuje tubaze n'abo bari hano muri uru ruhame ko nta yandi makuru baba bafite kugira ngo dukomeze ku cyiciro gikurikiyeho. Amakuru bagira anyuranye n'ibyo ngibyo biteganywa n'amategeko, ubwo turavuga kuba afite imyaka fatizo 21 y'ubukure, kuba atarasezeranye n'undi w'ahandi. Niyo mpamvu tubasaba icyemezo cy'ubugaragu cyangwa se cy'ubusiribateri ko nta handi yagiranye amasezerano n'undi. Nanone tugomba kumenya ko nta masano ya bugufi mufitanye. Rwanda urengerwa na leta kandi ikawubahiriza. Abana muzabyara mutegetswe kubarera neza mufatanyije kandi mubatoza kugira imico myiza ishingiye ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda. Urugo rwanyu rugomba kuba urugo rwanyu mwembi nyine, ntabwo ari urugo rw'umugore cyangwa rw'umugabo. Nanone icyaramuka gishaka kuruhungabanya, mwese mufite inshingano zo kukirwanya ndetse no gutabarana. Hari bimwe rero mu bigomba kuza ku ikubitiro mu burenganzira n'inshingano abashakanye baba bafitanye. Namwe mugomba kubimenya mukumva ko ari cyo cyiciro mwinjiyemo, muzirikana ko abashyingiranwe bafite uburenganzira n'inshingano bingana. Abashyingiranwe bagomba kudahemukirana, bagomba gutabarana no gufatanya muri byose. Nanone bafite uburenganzira ku mutungo bungana hashingiwe ku buryo bihitiyemo. Buri wese nanone mu bashyingiranwe agomba kugira uruhare mu kuzana cyangwa se mu gushaka ibitunga urugo rwabo hashingiwe ku mikoro ya buri wese. Gufatanya ntabwo bivuga kungana, ntabwo ari ukunganya, ahubwo hashingiye ku bushobozi buri wese afite. Agomba gushakisha mugahuriza hamwe mukazana ibitunga urugo rwanyu. Urugo rwanyu ni wowe mugabo, umugore
n'abana banyu ndetse n'inshuti n'abavandimwe barugenda. Ibyo rero murabishinzwe rwose. Nanone buri wese mu bashyingiranywe agomba kumva ko afite inshingano ku buyobozi bw'urugo rwe, kuko ntabwo umuyobozi w'urugo ari umugabo gusa cyangwa umugore gusa, ahubwo mwese muri abayobozi. Ariko nanone mu bwisanzure bwanyu no mu mahitamo yanyu no mu bwumvikane, umugabo ashobora kuvuga ati njye ndi kubona umugore wanjye ari wumve ufite ubwenge bushobora kuyobora neza urugo rwanjye, ari ufite n'imbaraga, ubwo turavuga z'umubiri n'iz'ibitekerezo, mubyumvikanyeho umugore akibera umutware w'urugo, kaje umwita umutware. Ntabyumvikanyeho rwose, nta mategeko abiharanira, itegeko riteganya. Ariko nanone mushobora kuvuga mutoya, reka wenda tubyumvikaneho ko umutware w'urugo ari umugabo. Ibi mbabwira n'iby'itegeko, abanyamadini ntimuntere amabuye, kuko bo ndabizi ko basoma muri Bibiliya ko mu itangiriro ubundi Imana yavuze ko umutware ari umugabo. Ariko twari turi mu mategeko y'u Rwanda, igihugu cyacu, bishatse kuvuga ngo ubwo mwahitamo ibyo mukurikiza, ariko ubu turi muri leta, tugomba gukurikiza amategeko y'igihugu avuga ko umutware w'urugo agomba kuba umugabo cyangwa umugore hashingiwe ku bwumvikane. Nta mategeko abihari. Nanone rero cyangwa se hashingiwe no ku bubishoboye. Muri ubwo butware bwanyu rero mugomba kumva ko harimo kwita ku rugo rwanyu, rukagwiza umuco mwiza, rukagira ibirutunga, kandi nanone nyine mukarwubaka rugakomera. Ndagira rero ngo mwabageni mwe, babyeyi, inshuti, bavandimwe, turagira ngo tubabwire nanone ibishobora gutuma urugo rwanyu mugiye kubaka uyu munsi rushobora gusenyuka, kuko nshingiye ku ngingo ya 218 y'itegeko 32/2016 ryo kuwa 28 z'ukwezi kwa 8 2016 rigenga abantu n'umuryango, aho iyi ngingo ivuga ibintu bigera ku 8 biza kwikubitiro bishobora gutuma urugo rwanyu rusenyuka. Icya mbere mugomba kwirinda ni ubusambanyi. Icya kabiri ni ukwirinda guta urugo igihe cy'amezi 12 akurikiranye. Amezi 12 cyangwa umwaka ugashira utazi aho mugenzi wawe yaragiye, utazi yawe, utazi n'ibyo yagiyemo, bifatwa nko guta urugo. Icyo gihe rero bishobora gutuma rwose habaho ubutane. Icya gatatu ni igihano cy'icyaha gisebeye. Umuntu ashobora guhamwa n'icyaha gisebeye, fasha umwana ku ngufu, ibindi byaha bisebeje mu bimbwira. Jema numva icyo ari cyo gisebeye cyane. Nta bindi mwanyunganira, namwe ibindi mu bitekerezo icyaha gisebeye. Muri ibyaha byo nk'abantu dukora ibyaha, umuntu ashobora rwose guhamwa n'icyaha akagihanirwa, ariko hari ibyaha ubona bisebeye. Ibyo rero bishobora gutuma na mugenzi wawe mubana yumva afite ipfunwe ryo kubana nawe, akabyuriraho akajya gutanga ikirego mu rukiko, bakabatandukanya. Ubwo nyine birasaba kugira ngo tube inyangamugayo, nicyo bishatse kuvuga. Nanone hari ukwanga gutanga ibitunga urugo, hari uguhoza mugenzi wawe ku nkeke, hari ihohoterwa rishingiye ku gitsina, hari ukumara imyaka 2 mutabana ku bushake. Bisobanuke neza, bitandukanye n'ibya mbere. Ubu ngubu iterambere ngo ryaraje, abantu bashwanye kuko baba bafite amazu menshi. Kera nje mu bwana bwanje nari nzi ko inzu igira ibyumba 3 aho babika ibintu, sibyo? Ubwo mu nzu za Kinyarwanda buriya ababizi bo barabyibuka, murabizi ukuntu byari bimeze. Ubu rero amazu ushobora kugira inzu y'ibyumba by'icumi, waba ushwanye n'umugore gatoya cyangwa n'umugabo ukavuga uti mba rero kugira ngo tubyumvikaneho neza, nta bintu nshaka kumbwira, akamanza nshyira ubwenge ku gihe, ubu uri hariya nanjye ndaba hari.
uzumva afite ari kumva umutima nama umukomanga ari ufite amakosa azasaba undi imbabazi hanyuma twongere tubane. Si bibaho. Iyo ibintu nk'ibyo rero bibayeho bikamarame imyaka 2, burya icyo gihe ubwo muba muri kumwe imyaka 2 yose muri mu nzima ariko mutabana ku bushake, icyo gihe rwose namwe ubwo mwumve ko muba mugomba gutandukana, muba muri gusenya urugo. Ntabwo ibyo bintu ari byiza, mugomba kubyirinda. Kubera niyo byabaho wenda hakamara nk'umunsi umwe, ariko n'ubundi abanyamadini iyo batwigisha baratubwira ngo niba urakaye izuba ntirirenge ukirakaye, mukababarirana, kuko buriya ubuzima bwacu hatabayeho kubabarirana no kwihanganirana n'umwana wibyariye yakunanira, siko bimeze. n'uwo muvukana munsi ibere rimwe yakunanira. Nuko tugomba kubabarirana no kwihanganirana. Ni nayo mpamvu niyo havutse n'ibibazo tugomba kubabarirana. Ikindi gituma nanone abashakanye bagomba batandukana ni urupfu rw'umwe mu bagiranye amasezerano. Muzirinde kandi ubuharike n'ubushoreke. N'abageni mwe rero inshuti bavandimwe, ndagira ngo nkuko nabibabwiye kare mbibutse uburyo bw'imicungire y'umutungo w'abashyingiranwe uko ari 3 kugira ngo muze kwihitiramo ububanogeye buri wese. Nshingiye ku itegeko nimero 27 agakoni 2016 cyo ku tariki ya 8 z'ukwezi kwa 7 2016 rigenga imicungire y'umutungo w'abashyingiranwe impano n'izungura, mu ngingo yaryo ya 4 bivuga ko ubwoko bw'imicungire y'umutungo w'abashyingiranwe ari ubu bukurikira. Uburyo bwa mbere ni ivangamutungo rusange, uburyo bwa kabiri ni ivangamutungo muhahano, uburyo bwa gatatu ni ivanguramutungo risesuye. Iyo uhisemo uburyo bw'ivangamutungo rusange uba wiyemeje ko umutungo wari usanganwe wowe ubwawe nk'umugore cyangwa umugabo ugiye kuwuzana ukawuriza hamwe n'uwo mugiranye amasezerano, mukagira uburenganzira bungana kimwe n'uwo muzunguka muri kumwe, byose mukavanga hanyuma mukazajya muwikenuza mukawutanga mukawukoresha n'ibindi byose, ariko hashingiwe ku bwumvikane bwanyu, kuko muba muwusangiye mwembi. Iyo binabaye ngombwa rero ko munatandukana, ubwo nyine muragabana mukanganya, nta byo kuvuga ngo uyu yiyigije byinshi uyafite bike, ubwo nyine muhisemo kuvanga nyine. Uburyo bwa kabiri rero w'ivangamutungo muhahana, naho abagirana aya masezerano bashobora kumvikana ko bazavanga gusa umutungo bazunguka bari kumwe, uwo buri wese yari asanzwe afite mbere y'uko babana bagirana aya masezerano agakomeza kuwugira k'umwihariko, akaba yawutanga akawikenuza byose, bakavanga gusa uwo bazunguka bamaze kugirana aya masezerano y'ishingiro. Kumva ndagira ngo tubaze abageni bacu batubwire uburyo bahisemo. Abahisemo uburyo bwa mbere bw'ivangamutungo rusange, murakoze cyane. Katurebe uburyo bwa kabiri. Uburyo bwa kabiri bwo kuvanga umutungo bazunguka bari kumwe, ariryo vanga. Buri wese akagira umutungo we hanyuma bakajya bahuriza hamwe imitungo nabo nta kibazo bazamura niba ntaho. Reka babwire nta mpamvu yo gusakuza kuvanga nta mimaro bafite, ahubwo ubwo batabikoze ibyo bashaka uko mu ijambo azamura akaboko hejuru. Uhisemo uburyo bwa mbere bw'ivangamutungo rusange, umuryango umwe uhisemo uburyo bwa kabiri bw'ivangamutungo muhahano. Aba bantu rero ni abantu bo gushimirwa kubera ko bose bagize umwanya wo kubitekerezaho, bahisemo uburyo bubanogeye kandi nta buryo buruta ubundi, ahubwo uburyo buruta ubundi ni ubutuma ni ubw'abantu bumvikanyeho kandi buzatuma batagirana amakimbirane ashingiye ku mutungo. Rero nkabagira ngo mumfashe rwose tubashimire ko bahisemo neza.
ingingo zimwe na zimwe bagejejeho. Icyo nakongeraho ni uko mwaje hano mu buyobozi ubushake bwanyu nk'uko mwabitwibwiriye, mwaje mwitegura namwe kandi hari byinshi mwigiriye mbere yo gufata iki cyemezo. Akaba ariyo mpamvu usanga muri iyi nyigisho ntashaka kubafata umwanya munini, kuko ibyo mbabwiye bishobora kuzabafasha bikabagirira akamaro hagendanye n'ubuzima bwanyu bugiye gutangira kuva uyu munsi. Ubwo mwiyemeje kurushinga rero, ndaza kubasaba ko muza kwigira hano imbere umugore n'umugabo mukarahira iyi ndahiro iteganywa mu ngingo y'177, by'umwihariko mukaba mwemera ko mwaje hano ntagara, kaba ari ak'umuvandimwe, kaba ari ak'inshuti, kaba ari ak'umuyobozi, mugomba kuza hano ku bushake bwanyu mwabyiyemeje. Niba rero mwaje hano mubyiyemeje, turagira ngo muzamure amaboko hejuru turebe ntagara. Ndabwira abageni bacu mugomba kubisubiramo. Ikindi ndasaba abantu bari aha ngaha babaherekeje inshuti n'abavandimwe ko batubwira niba nta yandi makuru baduha anyuranije n'ibi biteganywa n'amategeko, ku buryo batadukoresha amakosa. Ubwo nimwe dutegereje rero kugira ngo mutubwire. Hari ufite ikibazo kuri umwe muri aba ngaba yashyira akaboko hejuru tukamutega amatwi, hanyuma tugafata umwanzuro. Ubwo ntacyo noneho, ubwo niba ari ntacyo ubwo ntacyo, sibyo? yewe tudashaye azashyirwa n'amategeko ateganya abashyingiranywe ariko ntagahane wowe Imana Rebeka umwe umugore ukazabana uko twabigejeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ntabwo ari kure sisa ngira bwiza bwanjye rubavu rwanjye, nukuri naremeye dore ikirere kiratuje ku bwawe, ngwino mama tujya aho batazi, wowe mbura umunota umwe singira amahwemo, fata ikiganza nundekure shema ry'abatoye. Nukuri
gitego cyanjye we dore uko wangize ndakureba nisetsa bwiza buzira icyasha nukuri naremera wowe bura umunota umwe singira amahwemo fata ikiganza nundekure shema ry'abatore dore inseko nziza oh my god gukundwa nawe n'umunyenga indukuvuze mama ndumva umpamagara mama yo singiwe wowe mbura umunota umwe singira amahwemo fata ikiganza nundekure shema ry'abatoye bakurebeshe njyewe wowe mwari uje ubwuzu igitego cyanjye we dore uko wangize ndakureba nisetsa bwiza buzira icyasha nukuri naremera wowe bura umunota umwe singira amahwemo fata ikiganza nundekure shema ry'abatore yeah.